Ni Dafina Topic wakoze kubana natwe ukomeze kugira ibihe byiza uri wose kandi ugubwe neza. Mwibutsa ko wahitarahora subscribe kuri channel yacu wajya hasuga kanda subscribe tukajya tubana umunsi ku wundi. Uyu munsi rero tugiye kugaruka ku busobanuro bw'izina Landry. Landry ni izina rihabwa umwana w'umuhungu rifite inkomoko mu Kidage ariko abitwira izina benshi bakomoka mu bihugu bivuga Igifaransa cyangwa se Icyongereza. Ni izina risobanura umuyobozi. Landry biva mu izina ry'Ikidage Radrike bivuga land cyangwa se ubutaka ndetse na Rik bivuga umunyembaraga. Landry ni umuntu ugaragara cyane muri rubanda kandi abavuga rikijyana. Akunda gutegeka kandi ashaka ko icyo avuze cyagenderwaho. Ni umugwaneza n'inshuti nziza. Akunda kwiyitaho cyane ku buryo agaragara inyuma. Ashobora gukurura abantu akoresheje imvugo. Landry arafungutse mu mutwe, akunda kuganira n'abantu no kumenya ibintu byinshi bitandukanye, yishimira gusangiza abandi ubumenyi afite. Landry ni inyangamugayo, umwizerwa kandi ahora ashaka kugira uwo afasha mu gihe yabishoboye. Landry akunda umurimo kandi akawukorana imbaraga ze zose, gusa ntihanganira abantu bafite ubwenge buke cyangwa se ubumenyi buri hasi y'ubwe, kandi hari igihe yibeshya ku bushobozi bw'abantu rimwe na rimwe. Landry akunda kuburana, agira amarangamutima ashobora kuzamuka cyangwa kumanuka cyane. Iyo akiri umwana, Landry abagaragaza kugira ubwenge, umurava no kumenya icyo ashaka kugeraho. Landry akunda kuyobora abo mu kigero nk'icye, gusa abari umwana ababyeyi bashobora kwizera. Landry ashimishwa no kugira abantu ayobora cyangwa afite ububasha runaka, kandi akunda ibintu cyangwa se materialist. Kugira umutekano mu mufuka nicyo kintu ashyira imbere cyane, kugira ngo abashe gutuza ndetse no kugira icyo amarira inshuti ze n'umuryango we, kuko abo bantu kuri we basobanuye byose kuri we. Mu rukundo, Landry ni inyangamugayo, avugisha ukuri kandi akavugiraho, gusa nta kwihangana agira iyo abonye ko yahemukiwe cyangwa yaciwe inyuma, biramurakaza cyane. Landry ni umunyakuri kandi akora uko ashoboye akakubera indahemuka ndetse akifuza ko nawe wakwitwara nkawe. Landry iyo mu bigendanyemo neza ntiwicuza, kuko ari umuntu uzi gukunda ndetse no gutetesha. Mu gihe wamufashe neza uko bikwiye, uba wizeye neza ko ubonye uwo muzagendana urugendo rw'ubuzima bwose, kuko muri we ni umuntu mwiza kandi wita ku bakunda uko ashoboye kose. Landry akunda icyubahiro kurenzwa kwitwa umukire, abashaka ko abantu bamwubaha bakabigaragaza. Landry ni izina ry'umuntu uhindura abandi, ibikorwa bye bitera abandi umwete kandi ahora afite ibyo ahugiyemo ntajya yicara hasi. Kuba ari igitsina gabo usanga ari ibintu akandagiza abo badahuje igitsina. Ni umuhungu wiyitaho mu kwambara no kwirimbisha, ashobora gusubika urugendo kubera akantu kadafashije muri nk'agaheri cyangwa ikindi kintu. Ni umuntu ufungutse, uzi kuganira, gutanga amakuru kandi ushimishwa no gusangira ubumenyi n'abandi. Ubusanzwe agira umutima mwiza kandi iyo hari icyo ashoboye kugufasha agikora uko ashoboye kose. Akunda kuyobora kandi ashobora kubipfa n'abandi, kuko niyo abayobozi bahari ntibituma adatanga amabwiriza nk'aho ari we muyobozi. Ubwo bwari ubusobanuro bw'izina Landry twagarutse uyu munsi. Nawe wifuza ko tugusobanurira izina, wajya hasi muri comment section tukazarigarukaho ubutaha. Mwakoze kubana natwe kandi mukomeze kugira ibihe byiza.